Aka Cyakoze akuremo reka nkaguhese nkubwire. Urenze hejuru y'iyo miringa, wagira ngo ni iy'imbwa. Ariko se mukecuru, ubundi ibyo byo byaje bikuzanye? Noneho mwese mutuze, ibi ndabirambiwe. Mubo wakanga ntabwo wakanga. Mushobora gutuza, njye ibi Yaba ndabirambiwe. umugore wawe Gusa ntibisubire. ikibazo ni njyewe. Mama. Nuko bihora. Mama, urankunda? Ibintu bimaze Njyewe ndashaka kugorana gutaha. rwose. Ndakujyana chérie, ntugire ikibazo, sibyo? Thank you. Icyo usabye wowe ni itegeko buri gihe. Mbese Christine, wa mutipe dukorana witwa Shafuramuzi? Ndamuzi, wo wundi w'inzobe ufite n'umugore. Ya, ni uwo nguwo. Ngaho mbwira ko agira inkuru. Ikintu nshaka kubwira, ndashaka kumwifunga nkamugira uwanjye. None se nyabu, ushaka kwifunga umugabo w'abandi ufite n'umugore? Ibyo se birakora? None se urabizi neza ko agukunda? Sha, reka nkubwire vraiment, wenda mbere uburyo yitwaraga, nanjye ndabibona ko ubu ngubu katangiye kuzamo. Reka nkubwire, nimba rero utabizi sha, nta nimba afite umugore akaba afite n'abana, byakuza ntateze kukugira umugore wa kabiri. None se nyine Ariko se wabimenye? Nyine ibyo ariko. Umva nkubwire, ndashaka kumugira uwanjye ku bibi no ku bwiza, kandi bizakunda. Reka nkubwire, cyakoze bizakuvuna. None kandi biri kuza, byatangiye gucamo. Bizakuvuna kugira ngo utware umugore w'abandi umutware. Reka nkubwire, Shafi nawe yatangiye kunyizera. None se ubu umugore we uzamukizwa n'iki umunsi azamenya ko? Mbese ako nawe uri kunseta? Mbese ibyo by'umugore we birandeba? Uwo nshaka ni Shafi, sinshaka umugore we. Bashwana bagira uti ibyo ntabwo bindeba. Inshuti yanjye, abagore biri minsi basigaye bameze gutya. None Umva, se njyewe urabona mpumye? Nanjye domeze uko. Chérie, azakugirayo, azakugirayo. None se njyewe ntabwo nzi Genda kujyayo? gake, genda Ariko gake pe. umva, icya mbere cyo ngomba kugera kuri Shafi kandi nkamugira Cyakoze ni uwanjye. mwiza nyine. None wabimenye? Mwiza pe. Wabimenye none? Ni None mwiza ariko nkamubwira. nyine. Ariko nanjye. Cyakoze nimba umukurikiyeho amafaranga waho nabyumva, ariko No. kugira ngo akugire umugore. Oya, agomba kungira umugore tukabana, akaba uwanjye. Ikindi cya mbere, ibyo mubwira byose ari kunyizera, sibyo? Ari kunyumva. Inshuti yanjye, ntabwo nakoshye. Cyakoze nimba umukurikiyeho amafaranga aho ndakubwira nta kibazo, nimba ari amafaranga umukurikiye, ariko nimba uri gushaka ngo akugire None se umugore, njyewe urabona ari amafaranga mfite? Ntabwo nimba uri nshaka gushaka amafaranga. kugira umugore, ni ukuri ko Imana, bireke pe. Bireke, nawe uranshyigikiye? Bireke pe. Urabirwanyije? Umva mana we. Mani, ubwo Cyakoze nyine. sinari kubwira iki nimba utanshyigikiye? Reka nkubwire, kugushyigikira ko ndagushyigikiye, ariko nimba ari amafaranga ugiye kumukuraho byo. Mani, ntabwo uri Ariko kunyumva. ndi Wowe kukumva, ikintu ariko nyine erega umenye ko afite umugore n'abana. Nyine afite umugore, njye mva ikintu nshaka, urumva? Ndashaka ko Shafa anyizera ukuntu agomba kunyizera, uko anyizera niko agomba gutandukana n'umugore we. Maze se namara kukwizera bizagenda bite? Azatandukana n'umugore we, njyewe tubane. Uri kumva icyo kintu? Ndimo ndacyumva. Rero icyo kintu. Maze se wowe numara gutandukanya umugore n'umugabo ufitanye n'abana, urumva abana bazabaho bate? Abana nanjye nabarera, ariko sinjye urabona Ako ntashobora koko kurera. wakataje, urumva ushaka Shafi? Mani, ndabisha nisi, mani, njye nje kukugisha inama ngo unyumve. Wakataje. Cyane. Urabizi uri inshuti yanjye. Ndamukeneye. Uri inshuti yanjye. Nimba nyine amarangamutima yawe ari kukubwira ko ushaka umugabo w'abandi pe, sinkubujije, komerezaho. Mani, noneho ubu ngubu Ariko- yatangiye kunyumva ati byabanje kungora, ariko ubu ngubu bimeze ne. Cyangwa ikintu yakurikiyeho. Urumva? Uri Cyambwira. kumva? Ndimo ndakumva, ariko ibyo bintu bigeze kure. Uzi kugira ngo uzabone umugabo ugushaka yari afite umugore Mani, reka n'abana. Reka nkubwire ikintu kimwe ntitayeho, kuba afite umugore n'abana, ibyo nta nubwo Basi si ibyo byitayeho. bintu warabimubwiye ko wumva ko ushaka ko mubana? Reka nkubwire, none se ndi kukubwira ko njye nawe dutangiye kubizamo, nese wowe kuki ari kuza? Ese ariko reka nkubwire, abakobwa mwagiye mutekereza mugashishoza. Kuba biri gutangira kuza bivuze ko mwabana? Kabanyumvira mwana wa mama, ngo nimpaguruke njye kukwakira. Yihorere, nabyihorere. Reka nawe umaze igihe. Karibu. Nakubwiye ko namubonye amabere akikora ntonsa. Karibu mwana wanjye. Murakoze. Shobeti. Sawa chérie. Karibu. Mama. Dore nyoko wanyu. Ah, kansiri. Neza Shafi. Umeze ute? Uraho neza. Wadusuye. Yewe, félicitations muhungu wacu. Félicitations. Karibu rero. Twishimye cyane. Yego. Aha rero ni nk'iwanyu wahageze. Ni ukuri nashukuru. Mwicare mutuze. Murakoze. Mama. Mwiriwe neza mwana. Tubuze. Ndabasha se guhaguruka noneho. Kubera iki se? Byanze. Gute se? Byanze mwana Se wanjye. mama noneho. None se uri kubabara he noneho? Ndaba nkubwira mwana wanjye. Ku buryo utabasha guhaguruka. Umeze ute? Humura ariko uraza kumera neza mama wanjye. Umeze neza se? Ya, meze neza nta Wambaye kibazo. neza kibondo. Yambaye Murakoze neza cyane. rwose Shafi. Egeranye Uvuye ku kazi se? Mvuye ku kazi. Numvaga umuntu avuze amahoni hanze. Wowe se bakumvise bagukinguriye mwana wa? Ko mbona nyoko wanyu yari yaheze hanze? Banyinguriye njyewe. Kuki se yari yaheze hanze? Umenya batamwumva. Ntabwo mwamukinguriye? Ni ukuri basomye ndi hari utwo ndi gutegura hanze, ngira ngo Kamirindi yakinguye, ariko nasanze mukecuru yamukinguriye nuko nawe aba yabikomeje, ariko nta nubwo yageze asonana na kabiri. Ariko nta kibazo ubwo yageze hano. Ko mutamwakiriye se? Ahageze nsanga ari kumwe na mukecuru, numva batangiye kumfatanya bya bindi byabo. Ariko yewe mukuru, bakavuga ikintu Uraza kugira ngo Amasaha 3 ngeze mukecuru aha nicaye atinyuka aha avuge ngaha. ko ngo twanze kumutekera ngo igihaza, ngo twanze kumutekera ngo ibitonore. Ese ubwo izo mbaraga nari kuzikura hehe koko? Mama. Hari ikintu yigeze adusaba ngo tukibure kwe? Shafi, usibye ko ugira umugore uvuga cyane akavuga nk'isande, wowe nk'umuntu w'umugabo uri mu rugo, ubu ndi umuntu wo kubambwira ngo nimpaguruke nakire kansirida, mpaguruke nandare njye mu kabati, ngende njye mu mafirigo hirya iriya, njye kwakira umushyitsi ari aha. Ese ikindi njye kukubaza mwana wawe, wowe ni icyo utabona ni iki? Ariko chérie, ubu abura n'ikirahure cy'amazi. Uretse gato chérie, ibaze ko yabonye imbaraga zihaguruka zikamukingurira, ari we muntu banawuvuganye, yari abizi ko azaza. Njye nta n'ibyo yigeze amenyesha, ngiye kubona ngo umushyitsi akwitura. Icyo ni ikibazo se? Kumwakira ntabwo byari kuba ikibazo. Mama, tuza gato yashire. Yemwe, kasi musiga ahangaha. Musiga ahangaha, banzanira agakapu kanjye kuko aka gasuzuguro ndakahaze, ndakarambiwe. Mama. Oya. Mama. Ntabwo twajyana. Mama. Aho kugira ngo ujyane tujyane na Shafi. Nawe aho bigeze w'inyamaguzi umbaza ubusa. Ibibazo mba nkubwira buri munsi nkwereka ntubyemere. None ari inzoga asuzugura imbere ya murumuna wanjye ngo nijye kumusukira ngo amaji mu kabati. Ariko mama, ubundi uragira ngo nkore iki? Noneho. Ntacyo nkubwiye ngo ukore mwana wanjye. None se ubundi Ubwenge bwawe. Mwamushondagurana buri kanya mupfi. Ubwenge bwawe. Ngaho umushyitsi araje nta n'umwe umwakiriye, murimo murashondagurana wowe. Shafi. Mwakiriye umushyitsi, Shafi. ntimushobora no kujisha ngo mubone ko hari umushyitsi. Shafi reka. Ese umushyitsi wawe urumva yoroshye? Umushyitsi washatse utinyuka nabi. akambwira ko ndi ishyano mu rugo Yewe ndi rwanjye. umushyitsi kandi amabyi y'umushyitsi yuma vuba umugore we. Yego. Kuva nagera ngana nyoko bukwe nta n'agakombe k'igikoma nigeze mubona. Waba utagaburira nyoko bukwe ukagaburira njye. Kanseri. Rekera. Ihangane, tuza. Rekera. Tuza. Ntabwo yabaye umuturanyi. Ngo dore ikintu cyamubabaje ngo ni aka kantu Shafi yanzaniye. Yahoze abivugana n'umukozi numva. Aka. Akuyemo nka guheza ureze hejuru y'iyo miringa wagira ngo ni iy'imbwa. Ariko se mukecuru, ubundi ibyo byo byaje bikuzanye. Noneho mwese mutuze. Ibi ndabirambiwe. Mubo wakanga ntabwo wakanga. Mushobora gutuza, njye ibi Yaba ndabirambiwe. umugore wawe Kose nk'ibyo. ikibazo ni njyewe. Mama. Nuko bihora. Mama, urankunda? Njyewe ndashaka gutaha. Utaha ujya he? Ese wamuretse agataha ubundi chérie, wamuretse agataha koko nabikoze. Ataha ajya he? Mama, Aho wavuye mugatumuka. Ahubwo Nicyo umva ikintu washakaga. nshaka. Kitabuze mu rutoki nama. Munyumve, ikintu nshaka ni iki ngiki. Ndashaka amahoro, ndashaka urukundo, ndashaka Ntayo uzabona ugifite uyu mugore w'ishyano. Tubaha. Ibyo nkorera udahari ni byinshi. Nkabikubwira ukabica Ariko mama, amazi. none ninsenya urashika ngo nsenye unirukane umugore. Ariko se abagore Nirukane umugore nzana undi. Muri iki gihugu se wagize ngo abakobwa ntibahari bafite ikinyabupfura. Ngaho umva ko bavuganye na murumuna we akarinda Nta aza, kintu ibyo bintu byose twavuganye. barabipanze. Ariko reka mubwire Ibyo bintu muri Wivugira kurabyumva. ku bantu. Nyoko ni umwe ku isi ya rurema. Ariko abagore ni benshi. Kandi ibyo Iryo ndabyumva. jambo uryumve kandi uryumve neza. Ayi, Uwite. Mama Mama, ari zinaniwe. Shafi mwana wanjye nibyariye. Ntabwo nari nzi ko uzaba ikigwari bigeze aha ngaha. Mama, nkubwire akantu. Ndimesera. Iyo nshaka guteka icyo ndya njya nditekera. Ese mukecuru umucyaro Noneho. uri kumesera? Birahagije, njye nzajya nkumesera. Inde? None reka njye nkumesera. Simbishaka Ninde reka. wamumeseraga se ubundi? Karabaye. Wowe ukamesera mukecuru se? Ninde wamumeseraga? Ajya kumesera. Okay, noneho reka njyewe Natashye. kumwakira byabananiye. Nubwo nawe numva ariko. Nibyo yabonye, urumva? Ari Reka kuri njye kote niyakire umushyitsi. ari kuri kote ya mama wawe, ari kuri kote ya mama wawe. Uramwakira se urarara hehe? Urabisobanura na nyir'urugo kandi. Mama Shafi, umuriro utazima ntabwo wawubamo. Umva. Warakabije nawe. Tugomba gushaka igisubizo cy'iki kibazo. Umva. Ntacyo Tugomba muzabona, gukora. wanjye ntabwo muzampagurutsamo. Uko muzakora kose ntabwo muzigera mubumpagurutsamo. Umva ikintu wowe. Ese mwaranabigambaye? Washatse mu muryango utazi. Ugiye kujya kwikora unkuyeho umuntu, none rero uranteranya n'umugabo wanjye. Wagiye mu ishyamba utazi, uca inkoni. Yewe, ngaho reka mbasigane n'ubundi mumwakire. Ngaho ugenda. Yewe. Yewe, muragwira koko. Oh, ko kimeze ngaho uricaye, nta n'ugutekereza ngo avuga ati byibuze. Urimo kurata inzu. Kiraka rata inzobe ngo yicaye mu nzu nziza. Iyi nabubatse etaje bayivamo, ntabwo nzatuma umwana wanjye yicwa n'agahinda. Se mama Shafi, ni ukubaye. Dore nuko kandi Shafi nta byumba, kiragenda kikamujya mu matwi. Ahubwo n'ubu nuko adutunguye. Ntabwo ari Iyo aza ukujya mu kumenya ko ari buze, yari kuba ari muri mama. Uyu mama mwana baramuroze. Akamamaswa amahere. Uyu muhungu baramuroze. Nzavuriza Kandi he? umugore usakuriye Nzavuriza ntabwo nawe adafite inzara. Uzavuriza he? Singomba guhaguruka hano rero. Uzavuriza he? Singomba guhaguruka. Reka ariko mama Shafi, ubwenge twavukanye aka kanya urabwibagiwe. Ewe, wumvise mvuga ngo guhaguruka kugira ngo Silivera akora iki? Yigeze apfa se? Yigeze apfa? Iki nta n'icyumweru cyashira idosiye kitabishobora. Mpaguruka mu nzu y'umwana wanjye, ntabwo ahubwo azarusohokamo, azarusohokamo. Wa mugani, wa mugani, unshakire nimero ya Siliveri, ndebere niba ka kamasa karamaze gukura, karamaze kuzanamo utunyama. Nzayishora kwa rutuku, ayo bazampa bazampaye, kandi Siliveri Icyumweru azamuhera kimwe akazi. idosiye tube twanayishora. Ahubwo reka naneka Yewe, muri uyu Ushinzwe muriro merekeza twigendere. Ubwo kimujyanye mu matwi, kigiye kumwongorera. Ubu ngiye ntusezeho Shafi. Reka na Shafi ndamuhamagara uhagaze hanze dore imodoka iranafunguye, ijya mu modoka, ndamuhamagara. Nduguyemo, nta kundi. Ihangane. Baby, sorry. Oh, chérie, vite c'est. Sawa. Meze neza. C'est bien. Se baby, Eh. ni ukubera iki uba wibereye mu kazi wasize? Oh, chérie. Ugize irungu? Nese ubona agira irungu? Buri gihe uraza uba uri mu kazi, basi wazajya umata time ukahasanga nanjye mu cyumba tukaganira. Ntabwo tuba dukeneye Please, kuganira. please, tuza. Uramfite, ndagufite, ariko ugomba ngomba no gukora akazi. Quand même, ntabwo se twaba gute tutakoze? Se babe, ndagufite, ubu ngubu turi kumwe. Uzi ko umeze nk'umugore utarashatse. Koko se? Ni ukuri. Ntubigeze kuri urwo rwego utekereza ngo N'iminsi maze pe, ndi kumva nazi ibintu akazi. Basi uzajya umata time, Oh my umpereze umwanya God. nanjye. Baby, please. Calm down. Urabizi irungu mba afite mu cyumba. Ndi kugushakira utuntu twiza, baby. Ndashaka kugukorera ejo heza, none nawe uri kumva ngo ntabwo wambuze. Nose babe, akazi ni akazi, nanjye mpereza time. Ngiye kudusoza utuntu ndimo, ni iminota mike Come on. cyane. Uyu munsi gusa utambonye, umunsi saa 6 gusa ntageze hano. Babe, ni uyu munsi gusa. Chérie, uramfite wese, ndi wawe, urabizi, sibyo? Uramfite, Thank sibyo? you. Ariko nawe uzajya umuha umwanya. Ntabwo Ni ukuri mba nzongera. nkukeneye. Ntabwo nzongera. Ibintu byari bimugije muri iyi minsi mbishyize ku ruhande, maze kubitunganya, ubu ni njye nawe. Okay, nta kibazo. Nimugoroba nkujyana ahantu twiyunge. Hehe? Hitamo. Reka nkubwire. Yego. Hari ahantu ha haboro uza kuporopoza. Hari ahantu Urahakumbuye? heza, ndahakumbuye. Ndakujyana chérie, ntugire ikibazo, sibyo? Thank you. Icyo usabye wowe ni itegeko kuri jye. Okay. Kandi bigomba kubahirizwa. Noneho reka, urambara iyihe myenda? Njya kugutegura imyenda uri bwambare. Hasi si bakwiyambarira agakabutura, twenda turi relax. Nsibi, turagenda dusoke wambaye ikabutura? Agakabutura Shebe, reka n'akajire. nkubwire, noneho urabizi ibikobwa ukuntu biba biri kukureba, bigira ute? Babe, urambara ipantaro, ndagushakira n'agashati keza, sibyo? Hitiramo, nta kibazo chérie. Nyine ndagushakira akenda keza. Njye nambara iki? Akajipo se, agakanzu? Okay, imyenda untegurira urebe ijyanye n'iyawe. Okay. Ibi byose byawe rega ndabishima. Ntari. Huh? Ntari, reka nze njye kwitegura nyine, nawe ugira ariko uve mu kazi. Ntuzongere kurakara chérie. Shose wese uba Siko wabiteye. narutumye numva nihebye n'iki naruje. Nawe uba wabiteye ubuse kuko. Ntabwo nzongera. Ariko bebe nkeneye no kujya no muri salo. Nzagerayo njye no mu nzu y'iwawe Feri, ninjye ahubwo reka uzayibona nkubwire nureba nabi. Nawe ntiwamenya ikintu ari kugushakaho. Ariko- Umva ucunge Mani, neza njyewe nawe. ntabwo mbyitaye, ni njyewe wamusanze. Niwe wamusanze. Icyo nshaka rero. Nawe azi icyo ashaka. Reka mbwire, uramubara nawe akubare. Muri mwese muri gutya murimo Oya, ntabwo murabarana, turi muri kubarana. kubarana. Njyewe ndashaka urukundo, ndashaka kubana nawe. Reka Sinitaye kuba rero reka nkubwire basi uzavuge ati reka dusohoke, sibyo? Dusohoke, ibyo biroroshye, Numara no mbimubwiye twahita tugenda. Numara kumubwira ngo reka dusohoke, ushaka nk'ukuntu wivugisha ati ko numva se nshaka ko hari ikintu nshaka kukubwira gikomeye, numva nyine nshaka ko wazangira umugore, byibuze ubivuge wikinira. Mani, wumve ibyo ukuntu wewe bizagenda. Ntabwo nshaka kujyana ibintu bihita biruka, Ntabwo jyana ibintu oya. gake. Nta kuvuga ngo uko bitinze wowe uzabanza umubwire ako kantu wumve Sheri, imitekerereze umva byiwe. ikintu nshaka, ndashaka banze haza akaduruvayi mu rugo rw'iwe n'umugore we, sibyo? Hasigaye ahita aba uwanjye, kuhita amubwira ngo ngira umugore akiri kumwe Ubizi utese n'umugore. nimba umugore we atamukavaringa akamugarura neza? No, ndashaka banze hazemo akaduruvayi mu rugo rwe, noneho mwifunge neza. Hari igihe yaba afite umugore ubasha kwihanganira akaduruvayi. Ariko noneho Ariko ukuntu abagore ariko b'iyi minsi uranyitiranya, naje nje. Reka mugabo, uzi ukuntu abagore b'iyi minsi basigaye barabaye bamba ku bagabo babo. Ibyo ntabwo bindeba, Shafi ni uwanjye kandi ngomba kuzamwegukana. Sheri, amahirwe masa. Ubwo se umbwiye iki? Imana isha ujye unshyigikira basi byo. Sha, ntabwo nakanga kugushyigikira wowe, support uzansaba yose nzayiguha. Sheri, ntarebe. Ntarebe pe. Karibu rero. Asante kabisa. Sawa. Sawa sawa, dore wari usanze ndi kunywera akantu k'akave. Akantu k'abakire kabisa. Hari umushuti wanjye uherutse kuva hanze, nagiye yarakama numva kararyoshye cyane, arakankundisha, ubu nibwo nsigaye ninywera. Oya, aka ni k'abakire binywereye bari mu rugo ntibisanzwe. Wari umeze neza ariko? Ndaho kabisa. Ndimo ndisomera n'ibitabo, dore iyo nibereye mu rugo mba ndi kwisomera utuntu tw'udutabo, ndeba n'amakuru y'ahandi. Okay. Ah, ukaba urugezemo rero. Ewa, ni iminsi myinshi kabisa. Asanga umushuti wanjye. Ewa. Waranyanze wowe. Karibu. No kuri phone, mpamagara. Urabizi ko iyo umuntu ari mu rugo aba agomba kwitwararika. So none se ubu ngubu urafata iki? Akantu uri bufate. Ninywera akantu k'akarikeri nta kibazo. Uracyakunda rikeri man? Ah, biriya ni ubuzima bwanjye. Akazi wazaza. Iyo nkanyweye mba numva wana n'inzoka yo mu nda. Sawa kandi. Sheri. Sheri. Zana reka bakuzanire konyagi. Niyo rikeri ihari niyo nsigaranye. Okay, nta kibazo. Zana ya konyagi hano. Sasa vinaendeka? Cha, inaendeka vizuri kabisa. Unamuona mwanamke. Unamuona? Ewa, ni mzuri Aha, sana. huyu ni mwanamke wangu. Aye, Ewa, kabisa. anapendeza sana kabisa. Sure. Karame. Umeze neza se? Umeze neza. Shaka nanjye rero kabisa. Muryoherwe. Yana ngarura ubuzima, izuba riri hano hanze ni ryinshi Urakoze cyane. cyane. Muryoherwe. Uyu ni umushyitsi rero. Yego. Aha ni umushyitsi wanjye iwacu yitwa Mafisango. Karibu. Yaratemberereye. Yego. Wicara se tuganire cyangwa hari ibyo uri? Mube muganira utwo ndi gutunganya mu gikari. Nta kibazo, umugore mwiza. Muryoherwe. Merci. Ah, Mafisa. Yes. Ryoherwa rero ukakugere ku nyota. Niko. Yego. Kumbona ufite umugore mwiza. Nda. Witonde. Witonde, umugore wanjye ni mwiza byo ndabizi. Ariko nijye ugomba kumenya njyenyine. Ndamukunda. Ntabwo ngize icyo ndenza mvuze ko ufite umugore mwiza. Ngo umugore ngo risubiza aho rikuye. Ibyo ndabizi kukurusha. Sasa rero. Ufitiye amakuru. Ariko banza wice n'icyaka. Ntakizi cyaka, reka nongere. Gira. Ayo makuru rero. Nibyo ndi kukubwira ngo ufite amakuru. Umuntu bita Sabira uramuzi? Inde? Sabira. Sabira? Ntabwo muzi. Ndumva ntamuzi, gusa hari nimero yigeze kumpamagara y'umukobwa, numva iryo zina ariko numva ntago ibintu ari kuvuga, ntago ndikumvikana nawe neza. Numva ntago turi kumvikana, ndamukupa. Ntabwo kuvuga, ntabwo yongeye kumpamagara. Ubizi se ko bajya bavuga ngo umuntu ni mugari? Umuntu ni mugari ni kimwihishemo. Yego, uriya ndabizi cyane. Uriya mukobwa si mwiza. Ntabwo nkubeshye. Mbaza ati gute? Gute rero? Aragusenyera. Ye? Buriya aragusenyera. Njyewe Shafi na Mama Lucky, Sabira aransenyera. Cyane rwose. Ntanazi ntari nabona. Banze some icyaka cyanjye cyanjye gishire ubundi tuganire neza. Mafisa urabizi se? Anzo shira. Rega. Rega n'ubundi umuntu asenyeza asenyutse. Rero sinzi umuntu ushobora kundutira umugore ushobora kunsenyera urugo, ngo sinzi ntibyakunda pe, ntibibaho. Ariko se hagati aho aransenyera mu buhe buryo bundi bwo ko ntabwo mbumenye? Ubizi se amashyari ari hano hanze y'abantu babibaniye neza. Hano hanze hari abakobwa bacanye ku maso, nshuti yanjye, basenye ingo z'abandi. None se anzihe? Sinzi aho mwahuriye, gusa n'ubu twaraganiriye ambwira ngo Shafi ndamukunda, ibintu nk'ibyo. Wowe urakunda umugabo uriya muntu uzi ko afite umugore n'abana ngo arankunda. Ngibyo se ni ibiki? Sinagira Imana. Ngibyo ni ibiki? Ndavuga barakuroze, uri ibitekerezo byawe ni ibi, uri ku rwego kujya gukunda umugabo w'abandi. Nuko ntabyumva neza. Ndabimusobanurira, ndamubwira ko nayo makuru nyazi ntiyigeze anyumva. Ariko se ngarutse, umuntu ajya gukunda uwundi nta hantu mwahuriye. Mafisa, suri inshuti yanjye, ndagira ngo nkumenyeshe ko Sabira uvuga ntawe nzi. Ntabuze. Ikindi kandi ni umukobwa mugufi w'inzobe. W'inzobe? Ntabwo ndi kumukurura pe. Ariko hari ahantu twigeze kujya mu mahugurwa, mpabona agakobwa k'inzobe kasa n'agashaka kansuje, mbona agashaka ariko kwako ni nyine umuntu akantu kagukunda ntabwo ukayoberwa. Ni mugufi akari kwikora utuntu kuri njyewe nyine kagashaka kunyobereshwa neza, kandeba ijisho ryoroshye, ariko nyine njye nkabona ntakitayeho. Se nako ngako nako njye narabyumvishe, mbibwiwe n'iki n'umuntu w'inshuti ye arambwira ati Shafi niba ari umuntu, niba ari n'umugabo cyangwa se ari umusore, ndamukunda mu buryo udashobora kumva, yaba afite umugore yaba atamufite, uko biri kose yego ugomba gukundana na Shafi. Mafisa, yes, uzi n'ikindi ugenda umumbwirire ngo uwamutumye agenda amubwire ko ntahari, ngenda ndubatse, umva sinjegajega, ndaho ndakomeye, nta rundi rukundo nkeneye hejuru rw'umugore wanjye. Uze kumubwirira gutyo. Buriya rero sasa rero igitsina gore kiri hano hanze gifite amayeri menshi. Gifite amayeri menshi. Witonde, abagore urabazi nawe. Ni icyo kintu nije kukubwira gusa. Ubundi nawe nk'umuntu w'umugabo uzi icyo ashaka ku iterambere ry'umugore, sigara ubyigaho. Hano hanze abasite bari hano bakaze nka internet. Mafisa, gusa urakoze, Imana iguhe no kuba ndabuye. So rero ntago nguherekeza, gerageza nyaruke nanjye ndumva ntameze. Ariko ugerageze abantu mvugishe no kuri phone abantu. Humura, ndaza Kandi aya kubikora. makuru nguhaye Ndabikora, umva, ahubwo ngomba aragurwa. Na ese mene wamvugisha nkakubwira iki? Ubu se iyi ni satani, ni ikigeragezo, ni iki? Sabira kunsenyera ngewe Shafi? Never.